Eseni utume asara hahandi agenda ry'amabyi ahageze hose. Safi, Jimmy, ndarota niba ukunda ubuzima bwawe. Iryo jambo ntuzongere kurivuga. Uri mwene w'umugabo. Bagira ngo nkubwire ko Umurisa yanyanze ibi byose uzabyishura. Ingaruka zabyo ntabwo uzatinda kuzibona. Eseninjye yakubamba n'ukuntu akwizaga gufata nk'umuvandimwe unaga uri kumutwara umugabo Umugabo se waramukoye bitabaye ibyo umugabo utisubiyeho wowe se ki nawe wisubireho. Mva nkubwire rero tegereza gato amezi abiri cyangwa ukwezi kumwe we ntuhize wikiza umwanda ntawe uzabimenya. Eseninjye Umurisa bite Ni byiza. haramutse uteze ese bite mbona n'urucecetse ndakunda kuvuga bite nawe ntabwo uramenyera hano kuko n'igihe wamaze. Oya ndavuga ariko n'ubundi ubusanzwe nagomba kuvuga amagambo menshi ariko nta kindi kibazo nagomba kuvuga amagambo menshi. Yego ariko hari ikibazo nshaka kubaza. Hari ikintu nshaka kubaza kandi bayifite igisubizo wakinsubiza. Ushaka kumbaza bapfa kumbaza ikibazo ubona mfite igisubizo we gusa. ndabizi ko igisubizo gifite kereka ahubwo ntudashaka kunsubiza ubwawe. Utangiye kuntekerereza kandi nta kibazo mbaza nimba bizi ndagusubiza pe. Umuri kumbona uhora utuje cyane udashaka kuvuga ubona nawe usa nkaho uhorana ibintu byinshi mu mutwe wawe n'agahinda kenshi bite. Muga nkubwije ukuri igihe cyose umutima wanjye uri kumpatiriza gushaka uwishe data cyane ko nanamenye ko papa wanjye yapfuye arozwe. Yo bibabaje ariko ntabwo byakwiriye kugiraho ingaruka kugeza naho umuntu wese asigaye akubona gutya kwitegereje akabona ufite agahinda kandi kenshi cyane. Muga nkubwije ukuri ngerageza kubirwanya gusa biranga bikanganza. Njye nibaza ukuntu data yarwaye ntahari naragiye kwiga i Bugande. Bavuga nti basi yomba ntaragiye aba yararwaye nkabimenya nkamuvuza. Nibaza ukuntu papa wanjye yarwaye ku rwego atabasha no kumpamagara kuri telefone nkambwira uko ameze. Numva ndigaye pe. Nese muri iyo haba ari gukora iki cyane ko nta kintu umuntu akora kugira ngo ahagarike urupfu. Muga nkubwije ukuri ndabizi gusa hari igihe ndangirana kumva birandenze pe. Noneho hari ikintu njya nibaza n'ingisaki imbere ihurizo nakibura igisubizo. Papa wanjye njyana ku ishuri muri Uganda yari yarambwiye ko nziga umwaka umwe. Papa wanjye ntabwo yari yarigeze ashaka ko niga ntaha ndetse yari yarambwiye ko ningaruka nzasanga yaraguze inzu. Hari amafaranga yari yarakoreye yari yarabitse igihe kirekire ntabwo ugeze ashaka ko mba mu nzu y'inkodeshanyo. Ariko hari ikibazo kijya kimbera ihurizo. Papa wanjye iyo nzu yapfuye yiguze nimba atarayiguze se ayo mafaranga yaba yaragiye hehe? Ikibazo ko numva gikomeye cyane se. None se yaba nta konti yabikagamo cyangwa banki wenda ngo uzagende ubaze wumve muri banki niyo amafaranga yaba ahari? Bya konti byo nabakubeshya kuko naje yarashyinguwe. Ntabwo nza bamushyinguye base ntabwo bambwira impapuro yari afite aho bazishyize. Cyane ko nanjye ubwanjye konti ye ntayo narinze. Yashangazi nayo niringiye nabo yambwiye ko nta kintu kimwe bizi. Gusa papa wanjye yari gusa ntabwo yari kunsiga nandavura gutya ndaraguzwa wumboye. Ako muri sinakubujije kwirirwa uvuga ngo uraraguzwa wigeze koko aha si mu rugo sinakubujije. Tangira wumve ko ngari wanyu. Ikindi kandi nakubwiye icyo uzakenera cyose ngiye ugute ujye umbwira. Sibyo? Muga nkubwije ukuri ngushimira buri munsi. Ndetse nsaba Imana ngo igihe uri kumugisha kuba hari igihe cyose ku bwanjye. Ntacyo udakora pe. Aho uranyibukije. Uko nari ntetse ibishyimbo sinzi uko byagenze. David
neza neza waragiye urabura pe wajya wanagiye muri Kigali mwana. Ewa njye nsigaye nkorera mu ntara rimwe na rimwe nkataha muri weekend nabwo mafite byinshi byo gukemura. Yego. Mbona no waragafashe mwana nizere ko ubwo ngubwo none uri bungurire kamwe. Kamwe konyine kamwe ndakagura pe ariko nta rya kabiri ririmo. Ikindi ndumva turihamirije hano se hari iri. Aho ya nta kibazo. Aho nta kibazo hano se ko cyo mfara uko rimirika. Gusa ari n'indi mpamvu ninatumye nkwamagara bro. Shaka ungira inama kandi abizi ko hari icyo uri bumfashe. Nakwanga kugufasha se kuri umuvandimwe. Urabona nakunze umukobwa ariko byananiye kubimubwira. Byananiye pe. Ko ntari ntuzi ubwo bugwari byagenze bite ko cyarakunaniye guteze. Bro nakunze urudashoboka ngo ndamubyara wanjye bita Umurisa. Gusa utinye kubibwira mama kuko yanyica kabisa kandi ikindi umukobwa nawe yubaha ibintu by'amasano sinzi ko yapanyemerera kandi nakubeshye sinyisinzira pe. Bro ko numva utorohewe ntabwo byoroshye kabisa ariko urabizi neza ko nta mukunzi afite abaye atamufite wowe wagenda ukayimubwira ukamubwira ko umukunda mugakundana mu ibanga si ngombwa rega ngo nimba ukunze umukobwa mama wawe abimenye. Ikindi kandi bro nawe ntugakabye ngo umuhungu wa mama cyane. Bro nyine nanze yuko mama yabyinjiramo cyane kuko nanga kuyoka yambangamira kandi ikindi akazi gasigaye we nanyeneye kumenya niba koko Umurisa afite umuhungu bakundana. Oya rega biroroshye ibyo ngibyo kubimubaza wowe uzagenda ubimubaze nka mubyara we urumva aho ngaho ntago bizakugora. Ikindi kandi ugomba kumenya uko witwara ukabyitwaramo neza. Papa ndumva ikintu ngiye gukora ari icyo ngicyo kandi urakoze kabisa. Gusa nibagirwa iby'agacupa mani. Agacupa se musinzi muvandi wibagiwe agacupa. Nanjye byari bintangaje. Uramukoramo ukuntu ndebera. Reka ndebe ukuntu nagufata neza. Ugende undebere kadogo hariya umutume nta kibazo. Biba bihagije. Angaho se ntituvamo. Kanze ndaje njye kumubwira. Ntacyo. Sawa none reka ngire vuba. Utakazana none dukomeze. Uransanga ntacyo. Muri bite? Mama yageze? Ndakiza. Yaje ryari? Aje mu kanya. Yigeze kumbaza se? Ntakara kubaza. Nakira. Ese ni ibiki? Ntuzana ariko mama ntumubwire ntumwereke. Muduki. Rebamo nyine. Ni pome. Ni pome. Urabona se tukamuhasi mama wacu. Oya ni abakecuru barya pome. Urabona twawe wenyine natakuzaniye. Ikindi kandi nizere yuko si ngombwa yuko mama azajya amenya yaba icyo nagukoreye cyangwa icyo naguhaye kuko ntabwo nkunda ko mama yinjira mu gahunda zanjye. Kubera iki se mama wacu twembi? Oya ari gihe mama akomeza ibintu rimwe na rimwe akabifata uko bitara akabigira intambara. Wewe nuko nakubwiye nyine. Ndetse nakubeshye nanjye mu kanya none yaranyereye aragasanga ndikubwira kuri telefone. Amahirwe nyiza nuko nari ndi kuvugana na Safi. Yagututse se? Cyane. Abakecuru n'amahane ye. Ariko ntagibi uko ibihe bizagenda bishira nzagenda yenda mumenyera nuko ntaramenya ibyanga n'ibyo akunda. Kuri yamera nizere ko nta kibazo wabigize ariko. Ntacyo gusa yenda buri uko iminsi izagenda ishira nzajya amenya ibyo akunda ari byo yanga. Anyway gusa nugigira ikibazo jya umbwira si byo se? Bushyira amazi muri dushe. Byaba byiza sheri. Sheri sugoma byumvishe yatekereza iki? Amasura mutinya hari ikibazo kirimo cyangwa ufite undi wabyumva akaba yababara. Gusa nyine ni burage nitereraga ninkanazemo cyane ko tiyo tunabivugana na mama. Sawa ubwo ngubu. Reka ngushyira amazi muri. Akoma. Ndatetse ibiryo ko numva biryoshye. Ni Umurisa. Ntabwo nari Umurisa bitetse.
Gusa yaba hari nari kumureka akabiteka nta kinyabupfura cyaba kibirimo cyangwa warorowe muri niba niba bitetse uburyo bibitseho impano kabisa ariko mugabo uraharara umva muri hano twari dufite umukozi Mugabe rimwe na rimwe akanga kurya ibiryo birabishye ngo mama atagiye mu gikoni ngo ibiryo birabishye none umva wanyirukanye mu gikoni uteka ibiryo biryoshye urumva adaharara ega mamba mubwire mba mubwire mano kuri ntabwo ari kugusuzugura ntabwo uzi guteka ntabwo uzi guteka ariko pe burya abahanga bararutana n'umuntu arakurusha ntacyo mvuze nditeranya muri cyane mama akangana kujya kunzanira amazi nzanira amazi ukatutisha muri sabuni kandi bibaye ikibazo nese kuba yatetse neza ibiryo n'ibiryoshye kwatsi guteka neza uri gusanira muri sa mu buryo bwo kuhanga uri byana biri aho Eseninjye wahisemo kubukombayeho muga nkubwije ukuri igihe cyose umutima wanjye uri kumpatiriza gushaka uwishe data cyane cyane ko nanamenye ko papa wanjye yapfuye arozwe bibabaje ariko ntabwo byagakwiriye kugiraho ingaruka kugeza n'aho umuntu wese asigaye akubona gutya kwitegereje akabona ufite agahinda kandi kenshi cyane wahisemo gushyira amazi muri dushe byaba byiza sheri si ugomba byumvisha yatekereza iki ariko se wahamagara Umurisa nonese ubu ntiyamfata nk'umusazi banza naba nihuse cyane kabisa muri nubwo utabizi ndagukunda cyane pe sanga isubu koko ego ko ko uyu muhungu atakimamagara barikira abose n'ibite ese usigaye wifata ukamara iminsi 2 cyangwa 3 nta na mesaje we tunamumagaye sorry pe nukuri muri minsi nagize akazi kenshi kandi urabizi ko nta mutima mubi akazi gasigaye kandi utanyina ntari nyibwire umeze neza se narinda wowe se ikibazo se ko nawe cyaba gihari nakirengagiza rega namenye ko ahangaha ariho ngomba kuba ubuzima bwanjye bwose naho ubundi kugeza ubu nta kibazo pe reka twizere ko nta n'ikizabaho nonese pe ko wagezeyo ugaceceka cyane dusubiye safi ryari oya ntabwo naranse kuza kumusura nasha namuhamagaye ngo njye kumureba ku cyumweru arambwira ngo ntabwo ahari ariko kuwa ubundi basaza ko kangahe sinibuka ni kuwa kabiri yambwiye ngo kabiri azaba yaje dushobora kuba twajyana rero tukajya kumureba ni ngombwa ko tumusura rero atazagira ngo ni ibindi bindi gutuma gutekerezaho cyane ashari rero naniwe mvuye ku kazi niriweyo reka nsinziraho njyewe ari bwo mbyutse ngaho sawa turaza kongera kuvugana kandi ndagukunda cyane ndagukunda cyane shuri bizo Eseninjye wahisemo kubukomba